APR Football Club vs Kiyovu Sport ku isesa 12 kuri Kigali Pele Stadium. No mukino w'umunsi wa 16 wa Rwanda Premier League sezo 2024-2025 ni imikino yo kwishyura hano mu Rwanda. Igice cya kabiri cya shampiyona cyaratangiye ku munsi wo kwa kane, kiraza gukomeza kuri wa gatandatu aho hategerejwe imikino myinshi itandukanye, harimo n'uwo wa APR Football Club iza kuba yakiriwemo n'ikipe ya Kiyovu Sport. Tujye kureba hamwe rero ibivugwa muri APR Football Club nyuma y'inama yo ku munsi w'ejo. Abakinnyi bo n'ibisanzwe bakoze imyitozo bitegura uyu mukino w'uyu munsi wa 16 wa shampiyona y'u Rwanda. Ese imyiteguro igeze he? Abakinnyi bagaragaye mu myitozo nabahe? Ese 11 Darikonovic ashobora kuza kwifashisha kuri uyu mukino ni abahe? Byose turabigufite hano 5 kuri 5, kandi tongera twibutse ibi byutumvise rwose byavugiwe muri iriya nama yahuje ubuyobozi bw'ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club ndetse n'itangazamakuru muri rusange. Turagenda tugaruka kuri bimwe na bimwe byagiye bivugirwamo. Ibya Darikonovic akazoza ke muri APR Football Club nako kagarutsweho, nabyo uraza kumenya uko bihagaze. Muri commentaire duhure bonene bari ubwa mbere ugeze hano rwose kuri Sportroom TV Rwanda, ikintu cya mbere ubanza gukora no gukanda kuri iryo jambo subscribe kugira ngo utajya ucikwa na byinshi biba bigezweho mu mikino. Ubundi ujye muri commentaire tubwire uko ubona uyu umukino uza kuburangira, ese ninde uza kwegukana amanota 3 kuri uyu munsi. Byose tubwire na APR cyangwa ni Kiyovu Sport, ibitego ni bingahe kuri bingahe, ninde mukinnyi uza kwinjiza igitego cya mbere mu izamu kuri uyu umukino. Gwino tubanereho nawe nibe ukunda amakuru y'imikino rwose abagezweho 5 kuri 5 rwose uhawe ikaze. Reka duherero ku makuru avugwa muri APR Football Club. Nuko ku mugoroba kwa 5 aribwo bakoraga imyitozo ya nyuma rwose, ni imyitozo yagaragayemo abakinnyi bose dore ko muri APR Football Club nta mukinnyi n'umwe ufite ikibazo cy'uburwayi cyangwa se ikibazo cy'imvune. Abakinnyi bashya rwose bamaze kumenyerana, kuko uwo bita Sheikh Djibril Ouattara nawe mu myitozo ameze neza cyane, ari gukora ibitangaza nkuko mubibona ku mashusho rwose. Uyu rutezamu ari mu myitozo na bagenzi be, akaba amaze kumenyera ikirere cy'u Rwanda. Abandi bakinnyi barimo Denis Omedi na Hakim Kiwanuka bose bameze neza, bakoze imyitozo. Uwo bita Dauda Seydou Yusuf na Richmond Lamti, Mama Abdul Lamine Ba, uwo bita rwose Aliyo Muswane, bose bameze neza mu myitozo. APR Football Club Victor Mboma yagarutse, Mama Dusi nawe arahari 5 kuri 5 rwose. Abo bose bameze neza, bakoze imyitozo ku wa 5, imyitozo ya nyuma yitegura umukino wa Kiyovu Sport. Umukino wa Kiyovu Sport rero uri kuri uyu wa 6 twisesa 12 kuri Kigali Pele Stadium. Ikipe ya Kiyovu Sport iza kuba yakira APR Football Club. Mu mikino iheruka guhuza aya makipe yombi 5, APR Football Club yatsinzemo imikino 4 yose, banganya umukino umwe. Umukino uheruka kubahuza n'umukino wa shampiyona muri phase are cyase igice cya mbere cya shampiyona mu mwaka ushize rwose, bwo cyazaga kuba gishyirwa akadomo. APR Football Club yaje kubitsinda Kiyovu Sport ibitego 3 byose ku busa. APR yandikisha amanota 3 gutyo. Kuri uyu munsi rero baraza kuba batana mutwe basubukura shampiyona, dore ko bageze mu gice cya kabiri cya Rwanda Premier League muri iyi sezo y'uyu mwaka 2024-2025. APR Football Club rero iri kwitegura kwita gatoki kandi, kuko irabizi neza ko igiye gukina mbere ya mukeba, ndavuga Rayon Sport, kandi ibari imbere ku manota. Dutse ko Rayon Sport yo izakina ku munsi wo ku cyumweru, ikina n'ikipe ya Musanze, nabo bazakina kuri Kigali Pele Stadium ku isaha y'isa 9. APR Football Club rero irasabwa gukora ibyayo, ikaba ihakubikaho amanota 3, ubundi igategereza ibizava ku mukino wa Sport, dore ko Rayon Sport ikomeje kuyobora urutonde rwa shampiyona n'amanota agera kuri 36, ahirusha amanota 5. APR Football Club yikurikiye ya kabiri n'amanota 31. Kiyovu
Sport ihagaze ku mwanya wa nyuma magingo aya n'amanota agera kuri 12 de kwa soje phase are iri mu mibare mibi cyane iri muri zone relegation cyase iri kurwana no kutamanuka rwose rabishaka amanota 3 dore ko abakinnyi n'abatoza b'iyi Kiyovu Sport rwose bakwita gatoki kugani ngo barifuza amanota 3 kuri uyu munsi. APR Football Club cyase intare n'undi ni nka APR kuko ni academy yabo baje kuba batiza abakinnyi bajya kuri 4 iyi Kiyovu Sport gusa bakaba bari bugaragara rwose kuri uyu umukino. Abakinnyi rero ba Kiyovu Sport bagiye batangaza byinshi harimo Betatanse ravuze ati tumeze neza, ati turashaka kwerekana ko natwe aricyo dushoboye, tudashaka kuguma mu myanya y'inyuma. Ikindi kandi twagarukaho nuko muri APR Football Club Darko Novic mu kiganiro n'itangazamakuru ku munsi ejo yavuze ko abakinnyi be bameze neza, aba bashinja ko batumvikana mu kibuga rwose ngo atari byo, ati ikipe umwuka ni mwiza, ati muze kugera kuri stade kuri uyu munsi, ati mwihere ijisho mureba abakinnyi dufite cyase muzadusure ku kibuga cy'imyitozo Shyorongi murebe uburyo baba bafitanye urugwiro buri wese yiyumva muri mugenzi we. Kureba uyu mukino n'amafaranga ibihumbi 2,000, ibihumbi 3 ahatwikiriye, ibihumbi 10 muri VIP n'ibihumbi 20 muri VVIP. Nawe rero gura tike yawe ukanza akanyenyeri 939 urwego ubundi wibikeho itike yawe. 11 rero Darko Novic ashobora kuza kwifashisha kuri uyu mukino nuko mwizamu nk'ibisanzwe ari Pavel Nzira, uruhande rw'ibyo kuri kabiri n'ibyiringiro Jean Gilbert, kuri gatatu niyo mugabo Claude, mutima wa defense ni ari Muswane ndetse na Nigena Clement, hagati mu kibuga ni Dauda Seydou Yusufu, Rubondeka Jean Bosco ndetse na Mahamadou Ramin Bam, mu gihe wingi imwe y'iburyo ari Hakimu Kiwanuka, wingi y'ibumoso cyase kuri 11 ni Mugisha Gilbert Ibarafinda, rotezamu akaba ari Denis Omedi rwose akaza kuba asimburwa na Jibril Watarori kuba aza kuba ari benshi. Ibi rero iyi kipe tuyipanga cyangwa tuyishinga dushingiye ku myitozo ikipe iba yakoze imyitozo ya nyuma, kuko umutoza Darko Novic baciyemo ama ekipe abiri, ekipe A ndetse na ekipe B. Rwose ekipe A bifite amahirwe 99% kwijana yo kuba yabanzamo ku mukino baba bari gutegura. Ese ekipe uremeranya nayo rumva iri buze kuva imbere ya Kiyovu Sport, ese irabasha gutsinda Kiyovu Sport ibitego bingahe? Duhurire muri commentaire nabwo utubwire uko ubyumva. Ikindi kandi twakubwira ni mu myanzuro imwe n'imwe y'ibyavugiwe mu nama ku munsi w'ejo, aho ku cyicaro cya APR Football Club ku Kimihurura ubuyobozi bwa APR Football Club bwagiranye ikiganiro n'itangazamakuru basubiza bimwe mu bibazo benshi abakunzi ba ruhago bibaza. Icyo bahereyeho ni amasezerano y'umutoza Darko Novic no kuba yatandukana n'iyi ekipe. Chairman wa APR Football Club rero Brigadier General Deo Rusanganwa yatangaje ko APR Football Club n'umutoza wayo gutandukana byo bikigoranye bijyanye n'amasezerano bafitanye, avuga ati haracyari kare rero tugomba kubahiriza ibiri mu masezerano dufitanye n'umutoza Darko Novic, kandi umurongo turimo ntabwo ari mubi cyane kuko turi kugerageza ibishoboka byose ngo ture ko twakomeza tukitwara neza muri rusange. Darko Novic bamubaje icyo gutandukana na APR Football Club yavuze ko nta kibazo yiteguye kuba yatandukana nayo kuko aka kazi kabo gahora ari ukwirukanwa no kuba abona amasezerano mashya. Rero nawe arifuza kuba yakora ibirenze kugira ngo akomeye atoze ikipe y'ingabo z'igihugu kuko ari gukora ibishoboka byose ngo ahuze imikinire y'abakinnyi bashya ndetse n'abakinnyi basanzwe rwose. Kandi Darko Novic aje kuvuga ko APR Football Club n'undi mu myaka 5 nta kintu gikaze yigeze ikora cyane, kandi abizeza ko bigishoboka kuba yatwara igikombe cya championnat y'uyu mwaka Rwanda Premier League 2024-2025. ati icyo bakoze kirenze ntacyo, gusa na magambo benshi batafashe neza kuko bagaragaje cyase babigise nko kwishongora ku buyobozi bwa APR Football Club. Indi ngingo yaze kugaruka nuko bisi ya APR Football Club mu minsi 45 iza kuba yageze mu rw'imisozi igihumbi ubundi gatangira kogoga imihanda ya Kigali njya mu ntara rwose gukina n'amakipe ndetse
ijya n'ahandi hagiye hatandukanye rwose itware abakinnyi ba APR Football Club. Ikindi cyagarutswe kandi nuko APR Football Club igiye gushaka abandi baterankunga bunganira Minadef rwose isanzwe itera inkunga ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club. Icyanyuma Brigadier General yasorejeho yavuze ko iyi kipe idafite amakuru ku bivugwa ko Kalisa Georgine uhoze ashinzwe umutungo yaba yaratorotse ahunze ibyo yabazwaga ku mafaranga yaba yaranyerejwe mu ikipe ya APR Football Club. Itoroka rya Kalisa Georgine rero ryatangiye kuvugwa mu ntangiriro z'iki cyumweru, aho uyu mugore wigeze kuba umunyamabanga w'agateganyo wa APR Football Club byavuga ko yatorotse kubera ko hari miliyari 1.5 yabasanze yarahombye nyuma yo kumukorera igenzura ry'umutungo cyangwa se icyo bita audit mu ndimi z'amahanga. Amakuru avuga ko rero Kalisa Georgine yakorewe audit hagati ya tariki 22 na 24 Mutarama, aho yari bukomeze kubazwa by'amafaranga yabuze tariki 27 z'ukwezi kwa mbere. Icyakora ngo baje kumutegereza baramubura, aho bivuga ko yaba yarerekeje muri Canada. Mu kiganiro rero chairman yaho APR Football Club Brigadier General de Rusanganwa yavuze ko atazi ibyo gutoroka kwa Georgine, gusa yemeza ko habayeho igenzura ry'umutungo. No gutegereza tukareba, kandi yavuze ko atari Georgine wenyine ukurikiranwa kuko nabandi bari mu buyobozi bwa APR Football Club mu gihe cyashize nabo bagiye bakurikiranwa muri rusange. Ni ibyo ngibyo twatugotso kuri uyu munsi muri APR ibiri kuvugwa mu mwiteguro umukino wa Kiyovu Sport. Ubundi tubane buri munsi ukanda subscribe, like, ubundi udeze igitekerezo cyawe, ubundi usharing iyi video ku nshuti zawe mu magurupe ubamo, haba kuri WhatsApp cyangwa se kuri Facebook aho uhurira na bagenzi bawe mwayumva mwese ukayibasangiza. Hasta la vista.